amakuru. Amakuru yanjye ni meza. Umeze neza? Ndakomeye cyane. Ubundi abanyarwanda bagiye kwivuga hari aho bahera. Reka ngiye mvuge ngo urahera he wivuga nk'umunyarwanda kazi. Aho nahera nivuga navuga ku mazina yanjye nitwa Yasipi Uhiriwe. Umunyarwanda utakuzi uvuka hehe, ufite imyaka ingahe? Mvuka navukiye mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma, gusa ubu ngubu ndi kuba mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya, hanyuma nka mfite imyaka 18 y'amavuko. Ikindi ni uko mu bijyanye no mu kwiga nigaga imibare physique na computer cyangwa ikoranabuhanga. Hanyuma ikindi byongeye wenda mu buzima bwanjye busanzwe ni uko mu bijyanye nyine n'ibyo nkunda poetry cyangwa ubusizi, ndetse nkaba mu bijyanye na siporo nkaba ndi umukinnyi wa basket. Nibyo ngije. Nyuma kuva muri Miss, reka mbanze mvuge ngo amatsiko yari ameze ate, wiyakiriye ute kumva ko wabaye the first round runner-up cyangwa se igisonga cya mbere? Uko nabyakiriye navuga ko byanunguye, kuko ntabwo numvaga ko nabikora kugeza kuri ino ntera. Twabonaga ko buri umwe wese yari amahirwe kabisa nyine yari afite kuba yatwara ikamba. Gusa maze kubibona nabonye ko nyine ni uburyo bumwe cyangwa ni namwe mu mahirwe ngomba gukoresha kugira ngo ibyo wenda nabashe gutekereza cyangwa ibyo nabashije kuba nahagarara imbere mvuga ko ari umushinga wenda mbashe kuba nabishyira mu bikorwa. Reka vuge ngo niki cyaguteye cyane kuba wakumva ko wajya kwiyamamariza muri irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda? Icyabineye cya mbere ni uko hari umushinga nabonaga ko mfite gukora, kandi Miss Rwanda nabyita ni zimwe muri platforms byagufasha kwita ibyihutisha ukabikora mu buryo bwihuse, kuko navuga ko ni umushinga umuntu agomba nyine nabonaga ko mfite kuwishyiramo imbaraga, gusa kubikora ntibizahagarike amasomo yanjye ya university. So nari navuze ati rero Miss Rwanda ngize amahirwe nkaba nabigeraho byamfasha nka one of the platforms kugira ngo ibyo ntekereza cyangwa ibyo nateganyije bibashe kuba byajya mu bikorwa. Nibyo nibyo. Ubwoba bwari bumeze bute dusangize kuri urwo rugendo guhera utangiye kurinda ubaye igisonga cya mbere? Ubwoba bwo navuga ko ntabwo bwabura kuri stage ibibazo, kuko ntabwo ubuzi nyine uburyo ibintu bimeze. Gusa umunsi ku wundi navuga muri mu auditions na pre-selections navuga ko biri mu bintu bya mbere bituma utinyuka stage ya finale, kuko no muri bootcamp twagendaga dukora ama challenges menshi atandukanye ajyanye na public speaking. So navuga ko kubijyanye n'ubwoba buba burimo, gusa ntabwo bwatuma udakora ibyo ugomba gukora. Ubwoba ntabwo bwari buri ku rwego rw'ejuru ku buryo navuga ngo byari ikintu gikomeye cyane, ntabwo ubwoba bwari buhari cyane. Umushinga ni uwo watumye uba igisonga cya mbere cyangwa se watumye ugera n'aho uri magingo angahe? Umushinga nari navuze wari umushinga wo gukora ku kibazo cy'uburyo ki abana barerwa bakiri bato bidakwiye cyangwa bidahagije ku buryo bakagombye kuba bakura bakaba urubyiruko rwa nyarwo cyangwa urubyiruko u Rwanda rwifuza muri ino minsi. Hanyuma uwo mushinga maze kuvuga gutyo nyuma ya Miss Rwanda cyangwa nyuma ya finale, nabonye ko wari umushinga wagutse cyane, kuko ntabwo wahita ufata ngo umunsi umwe tubikora, ahubwo nabashije kuwishyira nko mu maetape niko nabyita cyangwa mu bice, aho nahereye ku bana bari hagati y'imyaka 6 kugeza kuri 12 batari mu ishuri bitewe n'ikibazo cy'ubushobozi buke cyangwa imyumvire yabo cyangwa imyumvire y'ababyeyi batumva ko ishuri ari cyo kintu cy'ibanze. Hanyuma uwo mushinga ukaba witwa Kazmil Foundation, aho ahanini nyine ari umushinga udaharanira inyungu, ahubwo ari ukugira ngo ubashe gufasha nyine nabyita abo bana batari mu ishuri babashe kuba barisubizwamo, ariko nanone bigishwe indangagaciro urubyiruko rwakagombye kuba rufite mu minsi iri imbere. Urubyiruko birumvikana ko nabo bana batari mu ishuri kubahitamo bizagenda bite? Biranagoye kuko hari bamwe batari mu ishuri mutazabona cyangwa se n'abadafite ubuvugizi, muzabigenza mute? Ikintu cya mbere nakoze nahereye aho ntuye mu gace ntuyemo mu murenge wa Kinyinya, aho niho hambere nahereye kuko niho nzi cyane ikibazo uburyo kimeze cyangwa niho hantu mba umunsi ku wundi. Navuga ko abana bo twahereyeho muri uwo murenge already nabyita imyirondoro yabo irahari, aho twahereye kuri ba bana batari mu ishuri babayeho ubuzima bwo ku mihanda, ariko bafite nabyita bafite iwabo babo, kuko iyo tujya kureba kuri ba bandi b'imfubyi byari kuba process ndende yo kubanza kubasubiza kubashakira imiryango, ugasanga nyine umwaka urangiye nta gikorwa gifatika cyangwa icyo twatekerezaga twageraho. Hanyuma nabyita etape ya mbere yari ukureba abo ngabo batari mu miryango ariko bafite ababyeyi,
kuba bayisubizwa hanyuma baketa bashyirwa mu mashuri hanyuma ku buryo igihembwe cya kabiri abo bana babashije kuba bafatirwa imyirondoro yabo bazabasha kuba bagiye mu ishuri mu gihembwe cya kabiri so nabyita nyine by planning nibyo ngibyo turi guteganya muri ino minsi birumvikana ko kuva mu ishuri haba harimo ibibazo bitandukanye yaba kuburamo izo minerval cyangwa se kuburamo n'ibindi bikoresho ariko hari n'ibibazo biri mu miryango ibyo bibazo akenshi bigatuma abo bana bava mu mashuri ibyo bizakemurwa bite byo ubiteganya w'icyo basubitekereza w'iki icya mbere nuko uyu mushinga ntabwo ndi kukora ngenyine ahubwo ndi gufatanya n'inzego za leta kuko ntabwo nagenda ngumfata umubyeyi mwicaze mubwire uburyo cyagomba kurera umwana navuga inzego za leta mere ku murenge bo nabo bwa muri biri by'ineko z'abaturage umushinga barawuzi ese nicyo je gukemura navuga bo icyo bazakora cyambere n'ukumvisha uwo mubyeyi umwana abanze ubundi age ku ishuri bwa mbere hanyuma ibyo bindi bijyanye n'ibibazo byo mu miryango byakemurwa nyuma ariko umwana yagiye ku ishuri wenda ibijyanye n'ubwo bushobozi mu minsi iri imbere nabwo turateganya fundraising kuko twafashe umubare w'abana ugeze kubana ijana ariko wenda bataba bari mu murenge imwe gusa turumva ko etape ya mbere tugomba kugendana n'abana ijana batari mu ishuri hanyuma ubwo muri abo bana ijana kuba bashyirwa mu mashuri icya mbere gikenerwa nyine ubwo n'ubwo bushobozi niba fundraising iriho gusa wenda n'ibyo bibazo bijyanye n'imiryango turi gufata iyo myirondoro hari aho wagera gukabaza ati se kuki umwana atari mu ishuri ndetse uwo mwana ubwo ukamwibaza ati se kuki utari mu ishuri abenshi bagarukaga ku bushobozi buke hanyuma twumva ko rero icyo tuzaheraho icya mbere ari abo ngabo batagiye ku ishuri kubw'ubushobozi buke wenda icyo kijyanye n'ikibazo cy'imiryango bikazaba nyuma ariko abatari mu ishuri kubw'ubushobozi buke akaba ari bo bagendana icyiciro cya mbere urubyiruko ruvuze iki ku gihugu urubyiruko icyo bivuze cya mbere ku gihugu n'imbaraga ndetse n'ejo hazaza n'icyo mfata hari abadamu benshi ku isi tuzi bikomerezwa bavuga ari kijyana kandi bagize impindura amatwara muri politike cyangwa se mu miyoborere n'indi mikorere ya leta akazumira uramutse ugize amahirwe yo kuba wahabwa ubushobozi nk'umudamu ufite uruvugiro n'iki wahindura ku isi ikintu cya mbere nahindura ku isi nanone ingarukaho cyane nabyita mu mivugo yanjye ni ubumuntu wenda ubumuntu budategereje inyungu ahubwo ukaba umuntu nabyita nyine kugira neza kudategereje inyungu nabyita icya mbere mbona nakibandaho cyane ni ubumuntu mu yandi magambo na ubumuntu bukubiyemo ibintu byinshi yaba imibereho y'abantu yaba uburyo nyine abantu bafatwa wenda bafite status ziri hasi cyangwa wenda badafite ubushobozi mu bijyanye n'amafaranga uburyo baba treated ikindi nanone navugaho ni racism sibyo racism wenda ku bijyanye n'uruhu rw'umuntu bakumva ko naba ndumwirabura naba ndumuzungu twese turi bamwe ikindi cyambere n'ikindi nanone ni gender so kwenda naba ndu umugore naba ndu umugabo hari ibyo ufite nk'imbaraga izo negenye zanjye ariko nange nyubahira imbaraga zanjye so mba numva ko nibyo ngibyo nagarukaho cyane mbashije kubona ko wenda hari icyo navuga abantu bakabyumva cyane umuco uvuze iki kuri Kazimiri umuco icyo bivuze cyane kuri njyewe mba numva ko ni ishusho cyangwa ni nka uniforme yakabaye iranga abanyarwanda urubyiruko bari muri bamwe bashinjwa kwangiza umuco biciye mu mikorere imivugire imyambarire nka Kazimiri ubona ari iki kintu gikomeye cyane uzakorera urubyiruko cyangwa se uzashishikariza urubyiruko ku buryo wa muco nyarwanda uzagaruka icya mbere mbona nzakora cyane nuko twawihakana twawukunda uzaguma ari uw'abanyarwanda so navuga nyine babanze babe proud y'ibyo bari byo hanyuma kuba bari proud y'ibyo bari byo bizabatere kuba aho kugira ngo bajye kwirukanyira ibindi ahubwo byo bizaze bibirukanyira ku bw'umuco wabo bafite mbona ko nyine wenda mbashije kubona icyo nahindura ku rubyiruko nanjye nihereyo nabanza kuba proud y'uko ndi umunyarwanda uwo ko kuba proud y'ubwo bunyarwanda akaba ariho n'umuco wanjye reka tujye mu buzima busanzwe Kazimiri mu bwana bwe yakundaga kurya iki yakundaga gukina iki mu bwana bwe dusangiza ubwo buzima ukuntu bwari bumeze mu bwana bwanjye ikintu cya mbere nakundaga gukora nakundaga gucokoza ibyuma nyine ibintu bijyanye na technology cyane nibyo bintu bya mbere navuga ko nakundaga gucokoza ibintu by'umuriro iki icyo nakundaga kurya ntabwo mfite ikintu kiri specific so ariko icyo wenda nakundaga kurya cyane ni amashokora still nawe nyiri nabyita nyiri addicted kuri byo ariko ibindi byo nabi nakirenze nyine byose ni ibisanzwe umukoro uguye ubuntu ute uyivugaho iki
Icyo nabivugaho cya mbere nk'uko nabigarutseho tubanze tube proud yabo turibo niko nabyita. So nimba proud yuko ndi umunyarwanda ndi umunyafurika ahubwo ushobora kuzasanga mbikoze no mu minsi iri imbere ahubwo aba whites bazashaka umuntu ushobora kubagira blacks. Nabyita bo basobanukiwe cyane impamvu ari aba whites babitwereka uburyo kiba ari proud bituma natwe tubikunda kugira ngo wenda tube twakoresha ayo mavuta. Ariko se noneho natwe abanyafurika tubashije kuvuga ati noneho we are proud of ourselves nyine byadushimishije abo turi bo nabwo wasanga ahubwo mu minsi iri imbere ushobora gusanga hari amavuta agira abantu ibikara. So icyo navuga nyine kuri mukoroga people nyine babanze babe proud yabo baribo nimba ndi umu black nyine mvuga ati ndi umunyafurika nyine niko ndi sino kuko nyine nimba ari uko naremwe nyine let me first be proud of who I am. So ibindi byo nyine ubwo bizabyaza nyuma ariko mukorogo nyine. Miss Josiane, Mwiseneza Josiane, umutekereza w'iki n'icyo uvugaho n'icyo yakwigishije? Ikintu cya mbere yanyigishije ni ukuba calm cyangwa gucisha bugufi. Kuko akenshi nka buriya wasangaga itangazamakuru akenshi ryazaga muri bootcamp babaza ati se kuba Josiane ameze gutya nta kuntu nyine abitwara aho bitabashimishije. Kandi wenda wasangaga nyine aba ari umuntu usanzwe akareba wenda audience wenda Josiane yari afite ashobora kuvuga ati reka bibiratishirize ariko we nyine she was calm nyine yawe like uko waza icyo wamushakagaho nyine nicyo wamubona like yari n'umuntu uciye bugufi niko nabivuga. Umwize w'iki? Guca bugufi nyine to nyine nimba ari ikintu urusha abandi bacire bugufi nyine bereke ko nyine byose nyine you can help each other nyine wamufasha yagufasha you know. Hari imyidagaduro dukunda itandukanye. Iyo ugiye kwidagadura nuhe muziki wumva, nihenjyana wumva, ujya hehe ubundi ugiye kwidagadura? Kwidagadura ntabwo ari ibintu byanjye cyane ariko wenda iyo mvuze ngo ngiye guspending a time ikintu nkora cyane ndasoma. So ntabwo ibintu byo kuvuga nyine entertainment bijyamo cyane. Iyo mvuze nyine ngo relax ni gusoma. Mu Rwanda ukunda uyu muhanzi? Muhanzi nkunda mu Rwanda nkunda indirimbo akenshi ntagomba nkunda umuhanzi. Iyo ndirimbo ukunda? Indirimbo nkunda na n'ubu nyikunda uretse ko yavuyeho yitwa nyine bararira. So bararira ni ya Riderman yagarukaga ku buzima bw'abantu bo mu muhanda kuko nabyita no mu gukura kwanjye akenshi nyine nabonaga ko ari ikintu kimbangamiye kuba waca ku mwana ari mu muhanda ariko afite uburenganzira 100% bwo kuba mu muryango. So navuga ko nyine niyo ndirimbo na n'ubu ibyo mbona byose mba mvuga ko nyine nifite meaning n'ikigira ikiminduraho n'ikigira ikimbwiriza you know. Nindi muhanzi ujye wumva wabaza ikibazo ni ikihe kibazo wabaza muhuye? Muhanzi nabaza Riderman. Wabaza iki? Icyo namubaza namubaza inspiration iri inyuma y'indirimbo ze. Kubera iki? Kubera ko akenshi nk'iyo ngiyo nari mvuze ni ubuzima nyine bw'abantu bo mu muhanda kandi na proje yanjye n'ikifasheho. So mba numva ko nyine nicyo cya mbere nakora. Icyo nasaba abanyarwanda twahereye mu murenge umwe kandi igihugu ni kinini ndakeka gifite imirenge 416 navuga nyine buri wese ahari abe ijwi cyangwa abe ijisho rya mugenzi we nimba abona umwana ari ku muhanda nategereza inkunga ya leta. Ni ibintu byoroshye cyane ntabwo aba ari amafaranga ari menshi kuko nabyita ku burezi leta yarabyoroheje yaba 9 years or 12 years basic education ndetse na primaire biba ari ibintu biri hasi cyane. So bafashe nyine batitaye ku nyungu ahubwo bafashe bavuga ati reka nderere u Rwanda rw'ejo hazaza kuko ntago umuntu umwe azakora igihugu cyose ahubwo nyine umwe ashobora wenda kubabwira ati mukore uko ibingibi you know. So navuga nyine buri wese ahari abe ambasaderi w'umurenge we avuga ati basi hari abana batatu cyangwa babiri ndi kurihira bijyanye n'ubushobozi bwanjye kugira ngo wenda urwo Rwanda turi gutekereza n'ejo bundi bite biba mu gihe gito cyane kandi banone bite ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda bumve ko icyo batekereza cyangwa u Rwanda batekereje ejo hazaza ari bo ba mbere bazabasha kururema cyangwa kuba barukuza mu yandi magambo. Abanyarwanda bashaka gushyigikira biciye ku mbuga nkoranyambaga birumvikana ko ukoresha imbuga nkoranyambaga ni izihe na ayahe mazina? Ku mbuga nkoranyambaga kuri Twitter ni Yasipi C, kuri Instagram ni Yasipi _RW, kuri Facebook ni Yasipi Kazmil.